akwakira ibibazo ibitekerezo ndetse n'ibyifuzo by'abaturage b'akarere ka Ruhango murakoze turasaba abaturage bafite ibibazo ibitekerezo n'ibyifuzo kuza kuvuga amazina yabo hanyuma bakavuga aho baturutse bakaza kurasa ku ntego kugira ngo tuze gukoresha umwanya neza murakoze Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika banje kubasuhuza mugira amahoro nitwa Ruzibiza Obedi ndi umuturage wo mu karere ka Ruhango nturuka mu murenge wa Bweramana nkaba ndi n'umurezi urerera ku ishuri ryisumbuye rya Murama nyakubahwa Perezida wa Repubulika njye uhagaze hano ndi umwe mu barezi bagiriwe icyizere aho umwaka ushize w'amashuri nabashije kugirirwa icyizere umwarimu w'indashyikirwa ku rwego rw'igihugu mu mashuri yisumbuye ya leta ibyo nkaba mbikesha imiyoborere myiza yanyu kwa Perezida wa Repubulika yakuba Perezida wa Repubulika munyemerere bagezeho ibyishimo twebwe abarezi bo mu karere ka Ruhango dufite kubwa gahunda nyinshi zitandukanye mwashyiriyeho abarezi kandi zose zigamije mu kuzamura imibereho myiza ya mwarimu aho natanga urugero a koperative umwarimu sako yashyiriweho abarimu aho imibereho yabo itari imeze neza ariko ahoje gushyirirwaho koperative umwarimu sako ni koperative yabashije gukemura ibibazo bitandukanye bya mwarimu aho iduha inguzanyo mu buryo bworoshye kandi ku nyungu ntoya ndi umwe mu bahamya ibyo ngibyo kuko mu mwaka wa 2019 nabashije kubyaza amahirwe icyo mwadukoreye naka inguzanyo mbasha kwigurira inzu ubu mfite inzu yanjye ntuyemo natandukanye n'ubukote si ibyo gusanya kuba Perezida wa Repubulika ubwo natangiraga umwuga w'uburezi nari mfite impamyabumenyi y'amashuri atandatu yisumbuye ariko kubwo gukorana na koperative umwarimu sako ubu ndimo ndasoza icyiciro cya gatatu cya kaminuza si ibyo gusanya kuba Perezida wa Repubulika twebwe urubyiruko rwo mu karere ka Ruhango nyuma yuko tugiriwe inama n'ubuyobozi bwacu bw'akarere twabashije kwibumbira hamwe dushinga koperative tuyiha izina ryitwa Ruhango Young Innovators ni koperative ifite icyerekezo cyo gufata igihingwa cy'ibigori kikabasha kucyongerera agaciro kikibyazamo ifu y'ibigori ndetse n'ibyo kurya by'amatungo twegeranyije ubushobozi bukeya twari dufite ariko dusanga ubwo bushobozi butabasha kubaka uruganda ruciriritse twegereye ubuyobozi bwacu bw'akarere butugira inama twegera ikigo BDF tukigezaho igitekerezo cyacu ntibatinze kucyakira baratwakiriye babasha kudutera inkunga uyu munsi turimo kubaka uruganda ruciriritse rugeze ku gipimo cya 60% rwubakwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika munyemerere mu izina ry'abarezi b'akarere ka Ruhango bashimire by'umwihariko muri iyi minsi yuhuye n'umurezi aho muhuriyeho wese usanga afite akanyamuneza ku jisho ibyo rero ntabwo ari gusa kuko haraho byaturutse mu minsi ishize twakiriye inkuru nziza ni inkuru yazamuye amarangamutima y'abarezi turishima turanezerwa aho twabwirwaga yuko umushahara wa mwarimu uzamuse ku kigero gishimishije cyane twebwe tutatekerezaga nyakubahwa Perezida wa Repubulika turakibashimiye ineza urukundo mukomeje kutugaragariza nyakubahwa Perezida wa Repubulika natwe tuzakomeza kubizirikana murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika njye uhagaze aha nitwa Hagenimana Cecile uvuka mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinihira nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndi umwe mu badamu bize imyuga nkaba ndi umuvuzi w'amatungo ubikora neza kandi akabinoza
by'umwihariko mvura amatungo muri no minsi ari icyorezo cya RVF kimaze iminsi kitwugarije ndi umwe mu bafatanyabikorwa bakirwanya kandi bakagira inama aborozi nyakubahwa perezida wa Repubulika si ibyo gusa ntera n'intanga mu matungo nagiriwe n'ubuntu mpabwa igihembo ku ntara y'amajyepfo yuko ndi umwe mu bantu babashije kuzamura ubworozi tubinyujije mu gutera intanga mu matungo amataraboneka abana barazamu abana imirire mibi irashira nyakubahwa perezida wa Repubulika ni byinshi twagezeho ariko by'umwihariko hari ibyo twifuza kugira ngo tunoze umwuga by'umwihariko nk'abamutima w'urugo kera kubona umuveterineri w'umugore byabaga ari ikibazo gusa n'ubu turacyari bakeya ariko nkanjye nk'icyitegererezo cyabari umunabanjye ndifuza ko hari byinshi mwadufasha kugira ngo tubashe kuzamuka kimwe muri byo hari gahunda iri muri Minagri bajya bayita mu ndimi z'amahanga embryo transfer n'uburyo kibafata urusoro bagategura itungo ryitegura guhaka bakaritrekamo inkigahaka n'uburyo bw'ikoranabuhanga nifuza kuba umwe mwabo batekinisiye nk'uko ntera intanga mu matungo inka n'ingurube nicyo kintu nkakinoza nk'umudamu nkaguma kuzamura barumuna banjye ndetse n'igihugu muri rusange nyakubahwa perezida wa Repubulika ikindi nari mfite meya wa Ruhango nyakubahwa meya wa Ruhango yakivuze kandi mwadushubije by'umwihariko njyewe nk'umuturage twishimye ku kijyanye n'umuhanda wa Kirengeri buhanda kaduha Kirengeri buhanda Karongi twajyaga turwarwa no kuba twagenda ariko tugiye kwatsa amamoto yacu tuvure ubundi muhahirane izamuke nyakubahwa perezida wa Repubulika murakoze cyane akose turasaba abafitiye ibibazo n'ibitekerezo ko bajya bihutisha murakoze nyakubahwa perezida wa Repubulika njyewe nitwa Kanani Viana haba ndi umuhinzi w'imyumbati ikibazo mfite nuko iyo dukoresheje ifumbire mvaruganda yarahenze cyane bituma umuturage kuyikoresha aba ari ikibazo nyakubahwa perezida wa Repubulika icyo kibazo mwakidufashamo ikindi nicyo umuyobozi w'akarere yavuze ku byerekeye igihingwa cy'imyumbati duhinga ku misozi amapfa izuba ryava imyumbati yacu ikuma hariya ku mayaga haba izuba ryinshi cyane mudufashije nyakubahwa perezida wa Repubulika mwadufasha kubyekeye kuhira igihingwa cyacu cy'imyumbati bityo ibiciro bizaba bikeya kuko imyumbati izaba myinshi ikera cyane kandi neza murakoze nyakubahwa perezida wa Repubulika Murakoze amazina nitwa Imana turi kumwe Evode nduwo mu karere ka Nyanza umurenge wa Kigoma akagari ka Murinja umurenge wa umudugudu wa Kigarama mbanje gushimira nyakubahwa perezida wa Repubulika ku rukundo akunda u Rwanda n'abarutuye rero mfite ikibazo nyakubahwa perezida wa Repubulika hari mukuru wanjye witwa Gashimiye Eziryayo Erarisi yazizaga isida y'imodoka yitaba Imana yari umusirikare akoraga muri brigade ya 305 nyuma yaho tuza guha umuntu dosiye kugira ngo akurikirane iyo mpanuka amafaranga yaragiye kojaria irayamuha ubu isiga yitwa prime insurance yamuha mu buryo bunyuranyije n'amategeko ariko n'uwo muntu nubwo amafaranga yafashe ntabwo yigeze yatugezaho nk'umuryango kuva 1998 yapfa mu kwezi kwa karindwi
twakomeje kwirukanka kuri iyo dosiye imanza turamurega ziza kurangirira mu nkiko hote kuri Nyanza muri 2012 nabwo batudindiza zimara iyo myaka yose aho zirangiriye ariko ubwo hagati aho ngaho tukiri mu rukiki muhanga baramufashe mufunga by'agateganyo bamaze kumufunga umucuruzi witwaga Franga Trisforo aramugoboka aramufunguza amaze kumufunguza ariko uwo muntu we ni muntu kimupfana iki cyangwa ni mukuru wanje aramufunguza amaze kumufunguza yagiye gufata amafaranga fasha amafaranga muri kojeyari ubu twari twatumye ya insurance ya prime insurance arayitwarira ntiyarayitwarira ntiyageza ku muryango ye murakoze ubari he twaramubuze kuko uwo bakimara kumufungura by'agateganyo yishingiwe na gafaranga yahise agurisha ibye aragenda turamubura kugeza igihe imanza zirangiriye uwo gafaranga wari ni umukire wo mu karere ka Muhanga utuye mu kaga mu kagari ka Kamugina noneho rero ubwo ari hehe ubwo ari umukire azayishyura ayo mafaranga uzamukurikirane me ukorane na uzakorane na ubutabera na polisi nibo yarabuze uwamufunguje azabyirengere nyakubahwa perezida wa Repubulika ubwo icyo cyuho yarakimuhagurisha imitungo ye tuza kubura irengero ibyo bindi ntabyo nkeneye kumenya ikibazo twagikemuye murakoze cyane umuntu bazamukurikirane bamenye irengero rye hanyuma uwo mwishingizi warahari ikirana ubwo tuzamukurikirana ku bundi buryo murakoze cyane kuba munyemerenya kuba perezida wa Repubulika uzabikurikirane imyaka yose twarirukanze kuva icyo ngiye nibidakurikiranwa n'abandi tubibwiye bakabibuzabuza uzanyohereze SMS cyangwa uzashaka kungeraho mbwire nzabigukemurira nyakubahwa perezida wa Repubulika 2014 naje muri presidence tubasha kuvugana n'abayobozi bahari bahamagara Nyanza ngo bakurikirane icyo kibazo ariko ntikigeze gikurikiranwa ubwo rero uburyo nazaza nkabageraho muri presidence naraje inshuro ebyiri muri presidence uwo mwabonye ninde abantereyeho yitwa Sebusiyo ntabwo ni amazina ye ndi kuyibuka ariko mfite inyandiko nabandikiye bananteraho Sebusiyo twarahaje tuhaza n'inshuro ebyiri aho ngaho naho nzahasuzuma irengero ry'ibintu bihageruka murakoze cyane ariko mewe uyu muntu mukurikirane iyo kese rangi murakoze nyakubahwa perezida wa Repubulika ongerejwe nitwa Ribera Kurora Adolphe ndi umwana wa Mukama Resta na Ngendahimana Efrone nkaba mvuka muri aka karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango nyakubahwa perezida wa Repubulika ikibazo nari mfite nagira ngo nkivuge ni ibibazo bibiri amagambo make abandi bategereje ntabwo dusubiza ikibazo kimwe gusa ikibazo cyawe ni ikihe nyakubahwa perezida wa Repubulika mwavuze ko tuba mu gihugu kigendera ku mategeko gera ku kibazo cyawe va mu magambo gera ku kibazo cyawe ikibazo mfite hari umuntu hano mu Rwanda ukomeye cyane witwa Mutangana Eugene ukora muri RDB yanyuze ku mutungo w'iwacu uri i Kanombe arangije wa mutungo wanditse kuri mama arangije yagiye gusura Lieutenant Colonel Kananga arangije avuga ko umutungo agiye kuwutwara
Lieutenant Colonel Tad Kananga amubwira yuko wa mutungo ufite ba nyirawo hari umwana w'umusore unawukurikirana. Uvuga ibintu rega. Nyakwa Perezida wa Repubulika abayobozi bambwira ko ngo ari umuvandimwe wawe. Ariko ibyo ntabwo ibyo nakubajije. Nakubajije ngo mupfana iki? Nta gihari. Kuki zatari ibyo wavuze? Ko ibyo nakubazaga. Mumbabarire nyakubahwa Perezida. Icya kabiri. Yaba tugira icyo dupfana, yaba agira icyo mpfana n'undi ari wese. Yaraje gusasa abona umutungo aho atenda wujyanye. Yitwikira inzego za leta ajya muri amburera inzego za leta nyuma muri komite y'akarere ka Kicukiro. Kuki uwo mutungo kuki awushaka wikehure ni iki harimo iki ashaka gutwara muri uwo mutungo? Nicyo natwe twabajije minijiste. Ubu hari abantu bagenda mu muhanda akabona gusa inzira ahagaze akavuga ati ndayijyanye. Niho nshaka kugera, ndashaka kugera. Hagomba kuba hari ibintu udasobanura neza. Yaraje gusa agera ahantu hari umutungo ati ndawujyanye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika niko byagenze, kuko ubundi iyo mitungo niyo igiye kubarurwa habaho raporo y'umudugudu, akagari n'iy'umurenge bigashyikirizwa akarere. Izo raporo ntazabayeho. Yaraje gusa yageze ahantu ati uvuze ko yitwa nde? Mutangana Eugene. Mutangana Eugene, waba hehe? Muraturanye cyangwa? Atuye muri Kigali, ntago nza waba. Yageze aho ngaho ate yaraje gusura umuntu. Yagiye gusura Lieutenant Colonel Tad Kananga. Okay, nabyumvise. Hanyuma abona iki yashatse gutwara? Abona umutungo w'iwacu. Umutungo ni iki? Ni inzu n'ikibanza. Aha, yabonye ikibanza abona inzu. Kirimo inzego. Ati ibi ndayikunze ndayitwaye. Ndavuga niko bimeze. Yego, niko bimeze. Hari abantu bayibagamo iyo nzu cyangwa? Yego, hari harimo umupangayi ndetse n'inzego z'ibanze na polisi badufite raporo nayo bakoze basoramo umupangayi wari uyirimo mbere y'uwo nguwo wari urimo. Hari bavuze ngo yitwa Eugene. Mutangana Eugene. Ngo nzajya kubariza menye icyo dupfana nacyo. Ntabwo muzi icyo dupfana. Abo muri RDB bavuze. No, akora muri RDB? Yego, niko abayobozi bambwira. Aha. Dedia wa Kicukiro niwe ubimbwira, wabimbwiye ndetse na muri tar office uri hano ariko cyangwa wabikurikirana inde? Yes, uwo Lieutenant Kananga uramuzi? Avane ndamuzi. Aha. Nabikurikirana afande. Yes, mubikurikirane. Nifite ikibazo cya kabiri. Erega ntabwo dutahira wowe gusa, vuga ibyo uvuga urangize. Niho nakubwiye ngo wihutishe ibyo uvuga ni ibiki? Ikibazo cya kabiri ni iki? Icya kabiri, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hashize imyaka 30 dufite umutungo muri karitsiye Komisari Kigali, data ahuriyeho n'abavandimwe bane. N'undi wakwambuye nawe? Yego. Ok, genda byose ubimubwire babikurikirane byose ari ibyo. Wakoze Nyakubahwa Perezida. Kubanza nawe ufite ibibazo. Nyakubahwa Perezida, ndagira ngo mundenganure nararenganye. Genda impfubyi. Banza uvuga amazina yawe. Nitwa Bamire Alfonsina. Hanyuma ujye ku kibazo cyawe ko giteye tumve.
Ngabi wacu ari hano Bunyogombe, umudugudu wa Kigabiro, umurenge wa Ruhango. Data yari afite abagore babiri. Umugore mukuru ahabyara abana babiri. N'umugore mutonya ari wa mamari atubyara turi abana batatu. Twese turi abana batanu. None twese twabuze iwacu kandi tuhareba. Utujya n'uwita Masenge avindi imwe na papa ariko bavukana kwa nyina. Papa ni ikinege. Ariko muri iyo sambu akaba hari uruki ari habayemo imanze ebyiri. Minister, ikibazo cyawe reka tugikemure neza ku buryo tujyanye muri Ministeri ya Justice. Icyangwa n'umuvunyi mumuha umuntu wicarane nawe mumenye imiterere y'ikibazo mushaka ko mufasha kugikemura. Garuka hano ni iruhande hagira mushaka umuntu mwamuha ka. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Jeanine Mutoniwase, nturuka mu karere ka Ruhango, umurenge wa Byimana. Uko mundeba ahangaha ntewe ishema no kubashimira uburyo mutahwemye kuturemamo icyizere ndetse n'ubushobozi nk'urubyiruko, cyane cyane abari n'abategarugori, mudushishikariza yuko tugomba kwikorera tugafatanya n'abandi mu kubaka igihugu cyacu no kwiteza imbere. Ni muri urwo rwego mu 2008 twashinze umuryango witwa Azizi Life, wari ufite intego zo guteza imbere ababoshyi bagaseke ari nawo mwihariko w'akarere kacu ka Ruhango. Uwo mwuga rero waduteje imbere kuko dutangira twatiraga icyumba kimwe kirimo ameza mato amwe bariraho muri salo n'aka etajeri gato twabikagamo ibintu byacu. Ariko ubunyakubahwa Perezida wa Repubulika, twiteje imbere kubera agaseke, twabonye ahantu dukorera dukodesha aho twishyura 500,000 ku kwezi. Ariko si icyo gusa, kubera umusaruro uturuka mu gaseke turi kwiyubakira inzu izuzura ifite agaciro ka 250,000 hano mu karere kacu ka Ruhango. Dufite abakozi 33 bahembwa neza ku gihe kandi bahoraho. Dufite abanyoboshyi b'abagore 724 biganje hano mu karere kacu ka Ruhango ndetse no mu gihugu muri rusange. Ibyo tukabibona nk'umusanzu ukomeye mu kubaka igihugu cyacu, kuko abo badamu bafasha ingo zabo kwiteza imbere, aho banahanga imirimo iciriritse ku baturanyi babo ndetse bakaba n'iya mbere mu gutanga mitiwere, kohereza abana ku mashuri no kubahiriza izindi gahunda za leta zigeneye kwiteza imbere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ibyo bintu byose twakoze ntago twari kubigeraho tutari mu gihugu kirimo imiyoborere myiza, umutekano urambye, ibikorwa remezo tudasiba kubona byiyongera umunsi ku wundi, ndetse na politike nziza na gahunda nziza za leta zimirije imbere umuturage. Ibyo byose ariko nimwe bikomokaho, tukaba tubibashimira cyane. Mu kubaha agaseke kacu rero ntabwo twibanze mu isoko ryo mu Rwanda gusa, ahubwo twohereza n'ibintu byacu mu mahanga, muri Amerika, muri Canada no mu Burayi. Imbogamizi rero dufite nk'abo bohereza ibintu hanze ni uko igiciro cyo kohereza ibintu hanze kiracyari hejuru. Ibyo bikatubera imbogamizi ikomeye cyane, kuko hari amasoko tutajya tubasha gukora bitewe n'uko iyo tubahaye igiciro kirimo kuba ibintu bivuye hano mu Rwanda bikabageraho banga kugura kuko bavuga ko bihenze cyane. Gusa ntago ducika intege kubera icyizere tubafitiye. Icyo kibazo harahandi mwari mwakigeza ngo muri RDB mwari mwagerayo, hari umuntu RDB uri hano? RDB turabashimira cyane kuko baradufasha. Mwagezeyo murakorana nabo? Yego turakorana. Okay, ubwo tuza gerageza gukomeza kuvugana nabo turebe uko ibintu byakoroha. Murakoze nyakubahwa Perezida. Naho ubundi icyo wumva icyo watekerezaga washaka kuvuga icyo umuntu yakora?
Icyo kindi mwadufasha ni ukukomeza ko iriya gahunda nziza ya leta yo gukundisha abanyarwanda muri rusange bikorerwa mu Rwanda no kutumenyekanisha hanze kugira ngo dukomeze tugere ku ntego kuko imihigo irakomeje. Murakoze nyakubahwa Perezida. Tuzakomeza kubikora ariko icyo kindi kijyanye na yes transport y'ibyo mujyana hanze icyo ni ikibazo hari ababishinzwe bagerageza gukurikirana kumenya uko byakemurwa. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida. RDB bivuze ko mukorana. Yego mukomeze mukorane nabo ngo tuzakomeza dushaka uburyo. Murakoze cyane. Barangiye rero ndabona igira imbere wegere mikoro nawe wihute mu magambo ugere ku kibazo cyawe cyangwa ushaka kutubwira birangire. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tubanje kubashimira ubw'umutekano mwatugejejeho. Amazina yawe ugere ku kibazo cyawe. Nitwa Bizimana Pierre, mfite ibibazo bibiri. Yego. Icyifuzo cya mbere ni uko mwadufasha hano ubutaha tukazongera kuhabakirira byibuze hari stade. Nibyo hari ikibazo cya stade twagomba kubaka. Ari nyirango hari stade twasezeranije ariko Mahanga na Nyanza. Ruhango ntiri mu bwo. Nibishoboka kubaka urumva nyine aho twabisezeranije kera ntibirahajya ubwo urumva kwaha. Ariko tuzashaka uburyo twagira stade nibura dushobora kutagira stade muri ubu karere. Ariko dushobora kugira stade zifite uko zimeze uturere twazifatanya ku buryo abegeranye bashobora gukoresha izo stade neza. Ariko ikibazo cyo ndacyumva binyibukije gusa icyo kibazo kindi cy'uko ari stade twasezeranije tubatse ubwo ariko na Mahanga turaza na Ruhango turaza kuyongeraho. Ikindi kibazo kimwe mfite ni ikibazo kijyanye n'abamotari muri rusange. Ndi umumotari. Abamotari sinzi nimba mujya mubibona, twumva twebwe dukora hano mu Ruhango ariko twumva za Kigali aho ngaho ngo bigaragambya, ariko imigaragambyo tuzi ko itemewe. Ibyo byose nkeka ko bababuze kugira ngo babashe kukibabwira. Icyo kibazo cyatumye abantu bigaragambya naracyumvise. Njyewe ndakivuga nk'ubyumwihariko nkanjye uko mbizi nk'umuntu ukora umwuga. Twihutishiriza nawe. Dufite ikibazo cya asiranse ihenze cyane ku buryo moto yanjye nyishyura asiranse ₹165,000. Tukishyura ibintu bitandukanye, autorisation, ipatante, umusoro ku nyungu, tukishyura byinshi ku buryo utabasha kuba wabasha no kugura umwenda cyangwa urihira umwana mu ishuri. Turabasaba kugira ngo ikibazo cyacu kibi cyanyu mu kidukurikirane. Ndabyumva. Ni cyo ngicyo. Ndabidufasha. Murakoze nyakubahwa Perezida. Yes. Minister wa Minister wa Transport arahari wa Infrastructure. Icyo kibazo wakivugaho iki mu magambo make ariko tugishakire n'umuti nacyo. Murakoze Excellency, icyo kibazo avuze koko nicyo, ariko inzego zirimo ziragikurikirana ku buryo twamwizeza ko mu gihe gito cyane yaba Minefra, yaba BNR, yaba Minicofine hari za proposals z'amasoko. Ariko kuki izo nzego zitagira aho zihurira ngo zorohereze abantu? Your Excellency, mu gihe kitarenze amezi abiri kiraba cyakemutse. Icyo kibazo rwose nanjye ndagishyiramo uruhare rwanjye, turaza kugikemura. Nta mpamvu wese egera mikoro. Ikintu cyari gitumye mpagarara hano ni ukubashimira kubera ko mubashije kucyumva. Twararenganye rwose nyakubahwa, muzakurikirane kw'icyo kibazo babashije kugikemura kuko twaragowe. Kizakemuka.
twese inzego za leta zikora zihumirije. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nagira ngo twongere tubashimire ku nama, ku mpanuro, kandi tubizeza ko tuzashyira mu bikorwa inama n'impanuro mwaduhaye kuri uyu munsi. Kansabe indongozi z'akarere ka Ruhango. Buretse gato ko haje n'undi ikibazo mu magambo make. Murakoze nitwa Kimana Claudine, mvuka mu karere ka Nyaruguru ariko mbaye imyaka 12 hano mu karere ka Ruhango. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ikibazo cyanjye kimaze imyaka 3. Mfite umugabo w'umusirikare yasezeranye kabiri, nasezeranye nawe 2008 mu karere ka Huye tariki 11 z'ukwa 12. 2020 ku itariki 2 asezerana n'undi wahoze ari umukozi wacu bita Mukamurenzi Solange, atuye mu karere ka Bugesera, umurenge wa Nyamata. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nkaba nifuza kundenganura namba uburenganzira nje n'abana babiri. Nta handi wari washyigeje icyo kibazo byara ubuyobozi bwa Auditora Minadefu, urukiko rw'ibanze rwa gisirikare Nyamirambo n'urukiko rukuru rwa Kanombe ruzi ikibazo, ariko yo najyaga yo nakirwaga na bene wabo. Yes, ariko ndifuza ko banza wumva, ariko unumva neza hari izindi nzego wanajya wowe ubwawe wakwiye kuba ugezaho icyo kibazo mbere yo kujya naho ngaho wakirwa na bene wabo bagutera ikibazo. Kugera mikoro Chadi Eche Mutabazi Richard uyoboye uwo murenge atuyemo, naramusanze namubwira nti dore umugabo yarantaye nchinyuma naho nashatse naho nashaka guhera rero imitungo dore angaha banze umve ka minister social hari ani mukuye kubanza gukemura biriya bibazo mbere yuko bijya muri MINADEF cyangwa muye banze urumva twumvikane. Ariko na mikoro ko bayivanyeho barese. Murakoze. Reka nkorohereze ikibazo mbere yuko ujya n'ahandi. Icyo ni ikibazo cy'ubutabera, icyo ni ikibazo cy'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze. Niyo mpamvu nashaka kugira ngo minisita icyo kibazo gikemure. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyo ni ikibazo numva ariko Minadefu yagombaga kumfasha kubona MMI na Mishopu. Ntiyabikoze. Izina ryanjye ryasimbuwe n'uwo mugore mutoya. Nibyo. Ibintu byose nta na kimwe ngibazwa kuko naranapfuye. Ngaragara nk'umuntu wapfuye ahantu hose. Ibyo byose nibyo kubwira ko biturutse hariya bigira uburyo bubikemura neza. Naho uzajya muri Minadefu uhure nabo bajyanye n'abo kandi ragize abanzanira bene wabo nibo banyakira. Ndiho ndakubuza kujyayo nkwereka aho wanyura handi. Ariko rwose ndivuza ko munyamurira ikibazo nkabona aho kuba, nkabona n'uburenganzira bwa jya hariya kuri uriya mudamu minisita ko agufashe. Ibya Minadefu biturekere, reba uwo nguwo hanyuma bizagera muri MINADEF. Iki nashaka kuvuga mbere yuko abo wari ugiye guha umwanya, ni hari ibibazo byagiye bivugwa kare, hari iby'imihanda, iby'ubuhinzi n'ubworozi, ifumbire n'ibindi byavuzwe n'abantu, nubwo nacecetse ariko nzi ko hari ababishinzwe hano ari abajyanye n'ibya bikorwa remezo, ari ubuhinzi n'ubworozi, iri defense ari hano. Wabyumvise ibijyanye na genagira ngo gusa mbabwire ko mukwiye kuba mwabyumvise, kandi ndashaka ko bikurikiranwa kugira ngo tumenye ko ibibazo
yaho byakemuka. Okay. Nicyo nashaka kugaraho comment kubyabazwe nk'ibibazo. Urakoze, twongere dufatanye dushimire nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku nama n'impanuro atugejejeho. Murakoze. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turabizeza ko inama n'impanuro mwatugejejeho tuzazikurikiza. Murakoze. Abarugiye guha umwanya.